Blog Talk Radio. Banyarwanda bayoboke bishyaka ryacu namwe mwese mwumva iki kiganiro turabasuhuje uyu munsi ni ku itariki enye z'ukwezi kwa mata umwaka w'2020 mukaba nyine mwumva radio ishakwe n'ijwi ry'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement muri iki kiganiro mugezweho na nanjye ikigo gisanga turi kumwe na Dr. Nkiko Usengimana ndagira ngo mufungurire mikro mbanze numve niba tumwumva neza hanyuma dukomeze ikiganiro Dr. Nkiko Usengimana uranyumva neza turacyamutegereje gatoya ikiganiro cy'uyu munsi turaganira ku ngaruka za coronavirus mu Rwanda cyangwa za virus ya corona mu Rwanda n'ukuntu zizahindura igihugu burundu ndagira ngo muri iki kiganiro tuze gusesengura neza turebe koko ingaruka z'iki cyorezo ku gihugu cy'u Rwanda no ku Banyarwanda iyo umuntu avuga ku gihugu cy'u Rwanda no ku Banyarwanda turavuga haba hari ari kuri politiki y'igihugu haba ari isano abaturage abatuye igihugu bafitanye n'ubutegetsi bw'igitugu buhari haba ari ku bukungu bw'igihugu haba ari ku mibanire hagati y'abantu iki cyorezo kizahindura byinshi ku isi hose kizahindura byinshi mu Rwanda ntabwo ariho hazasigara kandi biragaragara ko byatangiye no guhinduka mu Rwanda icyo navuga ni uko izi ngaruka nyine byanze bikunze nk'uko zatangiye kugaragara mu bihugu byinshi no mu Rwanda zizahagera kandi n'ibimenyetso byinshi birahari mu isi yose kugeza uyu munsi itariki enye mata umwaka w'2020 abanduye virusi ya corona bamaze kurenga miliyoni n'ibihumbi ijana hamaze gupfa abarenga ibihumbi ijana na 55 mu Rwanda imibare bemera ni iy'abarwayi 90 ariko ingamba zafashwe zituma gushidikanya kuri iyo mibare byiyongera hakaba na ririya shyano ry'urukingo bagiye gutera abaturage kandi rutujuje ubuziranenge nk'uko amategeko mpuzamahanga mu bushakashatsi abiteganya mu kiganiro twakoze muri iki cyumweru turimo wa kabiri muri icyo kiganiro twaganiriye na Dr. Théogène Rudasingwa dusesengura ibyerekeranye n'uru rukingo ukuntu urukingo rutarasuzumwa rutigeze rukorerwa ubushakashatsi mu buryo busanzwe ngo bahere ku nyamaswa ubundi basanzwe basuzumiraho inkingo twerekana ukuntu bagiye huti guhita batangira ku Banyarwanda bityo bakaba nta garanti n'imwe bafite yuko Abanyarwanda bazahabwa uru rukingo bazarokoka kikaba ari ikintu gikomeye cyane icyo rero twakivuzeho ubushize mu kiganiro twakoze tuvuga kandi ko twiteguye kuzahangana n'iki kibazo tukazahangana nacyo haba mu rwego mpuzamahanga ndetse no mu gihugu cya Amerika aho iriya sosiyete ya Leaf Pharmaceuticals iri ari nayo ishaka kugerageza uru rukingo ku Banyarwanda twavuze ko tuzabikora kandi ndetse ntitwanazuyaje amabaruwa yo guhagarika ibyo bintu kubitambamira twatangiye twarayanditse ya
yarakwirakwijwe hirya no hino amahoro yagenewe inzego zibishinzwe muri Amerika, inzego zicunga amasosiyete, inzego zireba ibyerekeranye no kugerageza imiti n'inkingo kuzigeragereza ku bantu, abo bose barandikiwe ndetse n'inzego mpuzamahanga zarabimenyeshejwe. Ni ukuvuga rero ko iki kintu tuzagikomeza kugeza igihe urwo rukingo gahunda bari bafite yo kugira ngo bajye kurigeragereza ku Banyarwanda aho barugerageje ku bitimba kugira ngo iyo gahunda ihagarare. Urukingo niba bafite ubuhanga bwo kurukora bemere barunyuze mu nzira y'inkingo zinyuramo, bakora urukingo barugeragereze muri za laboratwari nk'uko bisanzwe, bagerageze ku nyamaswa, bahera ubundi ku mbeba bakagenda bazamuka. Noneho ibyo babikore bakurikije amategeko mpuzamahanga, babone kugeragereza izo nkingo ku bantu, ku Banyarwanda. Icyo kandi nacyo gisaba yuko Abanyarwanda bageragezwaho urwo rukingo, abazageragezwaho urwo rukingo bagomba kubimenyeshwa bakabijyamo babishaka basobanukiwe na buri cyose kandi banabwiwe n'ingaruka zishoboka, ndetse hagiyeho n'amatsinda ashinzwe gukurikirana ibyo bintu uko bikorwa, arimo abahanga kabuhariwe bazwi muri ibyo ngibyo muri ubwo bushakashatsi, ku buryo bashobora kubakurikirana, ndetse hakaba n'ingwate, hakaba na za ndetse na za garanti z'uko abazagira ingorane ziturutse kuri urwo rukingo, abazagira ibyuririzi biturutse kuri urwo rukingo bazitabwaho, bazahabwa mbese ingurane zijyanye n'ibyuririzi bashobora guhura nabyo. Bityo tukaba tuvuga yuko urukingo ruhukiweho tutazarwemera, tuzarurwanya mpaka iyo gahunda ihagaze. Ingaruka z'iki cyorezo rero zirakomeye ku isi yose kandi zizarushaho igihe kizarangirira tureba amatongo kizasize. Mu Rwanda ni ukwitegura ko zahinduka byinshi bishobora gutuma n'abaturage batinyuka igisutsi cy'ingoma y'igitugu kubera inzara n'ivangura. Muri iki kiganiro turaza kwerekana ko hamwe na hamwe abaturage batangiye guhagarara imbere y'abashinzwe umutekano n'abandi cyangwa se n'imbere y'ubutegetsi bwegereye, bavuga bati aho kwicwa no guhezwa mu nzu, aho kwicwa n'inzara tuzapfa turi hanze. Twitegure rero igihugu gishya. Hari abatabona ko kwivumbagatanya kw'abaturage bushoboka ku ngoma y'igitugu ya FPR Byemaye Kagame. Ibyabaye mu gihugu cya Romania ubwo abaturage bahagurukaga bakajya kwirukanira umwicanyi ruharwa Nicolae Ceaușescu muri 1989 ni isomo rikomeye tugomba kuzirikana. Muri iki kiganiro nk'uko nababwiye turi kumwe na Dr. Nkiko Sengimana, umwe mu bagize inama nkuru y'ishakwe Rwanda Freedom Movement, nanjye Siberi Musangamfura umunyamabanga mukuru w'ishyaka ni nanjye kandi ukibagezaho. Nagira ngo nongere ndebe niba Dr. Nkiko Sengimana yashoboye kwinjira muri studio. Nkiko Sengimana uranyumva? Ndakumva. Njyewe uranyumva? Ushobora noneho. Ndakumva neza cyane, nari nakubuze rwose byari byanyoye. Ushobora gusuhuza abatwumva noneho tugakomeza ikiganiro. Okay, urakoze cyane kuba unyakiriye muri iki kiganiro. Ndagira ngo nsuhuze abatwumva, abumva radio y'ishakwe, Abanyarwanda muri rusange n'abakunda u Rwanda, kugira ngo muri iki kiganiro turebe ingingo tubasobanurira abantu bashobore kumva ibintu birimo gukorwa byerekeye biriya bintu bya coronavirusi birimo gukorwa mu Rwanda, kugira ngo abantu bagire igitekerezo nabo tukisangire. Ubwo nizeye ko tuza kugira ikiganiro cyiza. Urakoze. Urakoze cyane rero Dr. Nkiko Sengimana. Ngira ngo abakumenyere kuri iyi radio ishakwe, ijwi ry'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement, noneho bagize amahirwe yo kubonana none. Nari nasobanuye nyine yuko ndibaza ko wari ugifite ibibazo bya tekinike, ugomba kuba utanyumvaga icyo gihe. Nasobanuriye abatwumva yuko mu by'ukuri utari umuntu mushya muri ibi bintu, nyine muri ibintu turiho tuvuga. Navuze ko mu by'ukuri uri umuhanga mu bya politiki, ukaba
uri umwe mu basesenguzi bakomeye ba politiki yo mu Rwanda yo mu karere niyo ku isi tukaba kandi tuza kuganira nyine ku bijyanye n'ingaruka z'iki cyorezo cya virusi ya corona ingaruka haba ku isi haba no mu Rwanda n'ukuntu tubona zishobora kuzahindura igihugu Burundi bityo n'abaturage ubwabo kubera inzara n'ivangura bakaba bashobora ndetse kuva muri bwa bwoba bari bafite bwa bwoba baterwa n'ingoma y'igitugu noneho abaturage bakavuga bati ibi ngibi ntabwo byakomeza ariko mbere yo kugira ngo dukomeze nagira ngo ubanze ubwira abatwumva aho mu gihugu cy'Ubusuwisi icyorezo cya coronavirus gihagaze gito hano mu Busuwisi ibintu bimeze nabi cyane ubu tumaze kugira abantu 2020 bafashwe rwose ubaze usanga ahubwo igihugu cy'Ubusuwisi ari icya cumi mu kuba gifite umubare w'abafashwe n'ikiriya cyorezo hamaze gupfa abantu 641 uyu munsi mu kanya niho rwose bamaze kutubwira uko imibare yifashe aho cyakora biragaragara ko n'umuntu upfuye umwe nyine biba bikabije ariko bigeranyije n'ibihugu tujya kungana tujye nk'Ububiligi cyangwa nk'Ubuholandi dufite nyine abantu bishwe na coronavirus 641 ariko nko mu Bubiligi hamaze gupfa abantu hafi 1300 1283 mu Buholandi hamaze gupfa abantu 1656 murumva rero yuko uko byifashe nabi ku buryo ntabwo twari twamenya neza rwose igihe tuzavuga yuko dutangiye umurongo utangiye kugabanuka cyangwa se uhagaze muri makeya mbese muri iyi minsi urabona abantu bafatwa bakomeza kwiyongera nari navuze yuko nyine iki cyorezo abanduye ku isi yose bamaze kurenga 1,100,000 hakaba hamaze gupfa abarenga 155,000 hanyuma ugasanga igihugu cya mbere gifite abanduye benshi cyane ni igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamaze kugera mu 1,000,000 ubwo nigeze kureba kare bari bageze mu 280,000 ndibuka wa kabiri w'iki cyumweru uyu munsi turi ku wa gatandatu wa kabiri w'iki cyumweru dukora ikiganiro twasanze icyo gihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abarwayi bari bageze ku 140,000 bikaba bigaragara ko mu minsi ine gusa bikubye kabiri mu gihugu cy'Ubutaliyani icyo gihe mbere yaho gato twavugaga ko bari barishwe n'icyo cyorezo bari bamaze kugera mu 270 ku buryo mu minsi mike cyane bari bamaze kugera mu 212 birenga ni ukuvuga rero ko ubukana bw'iki cyorezo nubwo hamwe na hamwe bariho bavuga ko izi ngamba zafashwe zo gushyira abantu mu kato gushyira uturere mu kato kugabanya ibintu byo kugenderana no gukorera mu biro kugabanya ko abantu bahurira ahantu rusange nubwo abantu bavuga ko ibyo bimenyetso nako ibyo byemezo biriho bituma icyorezo kigenda kigabanuka ikigaragara ni uko ubukana bukomeza kwiyongera umwe bakavuga bati ariko impamvu ubukana bugaragara gutyo abarwayi hakagaragara benshi kurushaho ni uko hari abantu baba baranduye batazi ko banduye bityo indwara igihe imara mu mubiri mbere y'uko iseruka ikajya hanze iki kaba ari igihe nyine abantu baba bari aho ngaho bazi ko ari bazima nta kibazo bafite kandi mu by'ukuri barwaye mbese iyo virusi yarabagezeho ndetse nabo bariho bayihererekanya n'abandi kandi batabizi nagira ngo rero muri iki kiganiro dukore ubu busesenguzi koko bw'ukuntu iki cyorezo kimeze n'ingaruka zacyo nkaba ngira ngo ntatinze guha ijambo ufite nkifitanye Imana ugisesengurire ingaruka z'iki cyorezo
nitujya yenda ku isi nitujya mu Rwanda ubwo turaza kwifashisha namwe mu majwi y'abaturage bariho bagira icyo bavuga kuri ibi bibazo. Ijambo ni ryawe Dr. Ngeze Vuguma. Urakoze cyane. Ubwo nyine ubwo uragira ngo duhere ku ngaruka ku kibazo cy'ingaruka mu mahanga. Iki kiganiro rwose ni wowe mutumire mukuru, ndumva watubwira uko ikiganiro wumva mbese uko wasesengura iyi ngingo, cyane cyane ko icyo tuza gutindaho cyane n'ingaruka za virusi ya corona ku isi no mu Rwanda n'ukuntu bigaragara ko zizahindura igihugu burundu. Bityo rero niba uri bubanze kutubwira kudusesengura uko giteye, noneho ubundi ugakomeza ku ngaruka, ibyo rwose ijambo ni ryawe. Urakoze cyane kuko ibi bintu birimo kuba ni ibintu bikomeye cyane, yenda ntagiye muri byinshi cyane navuga yuko iki cyorezo kiri hose. Icya mbere twagize ikindi cyorezo cy'ubukungu mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani. Iki rero uzi ukuntu amabanki yari agiye gusandara yose, mbese noneho n'ubukungu bw'isi rwose bwifashe nabi. Ibyo bintu twabimaze mu myaka myinshi cyane kugira ngo byongere ku ubukungu bw'isi bwongere buzamuke. Aho butangiriye kuzamukira rero none hituyemo icyo cyorezo cya coronavirus. Nacyo murumva ni amabanki y'abantu bifite nibo bateye icyo kibazo, cyangwa abakire bose abantu bafite umutungo ku isi yose nibo bateye icyo kibazo cyo mu bihumbi bibiri n'umunani. N'iki rero cya coronavirus cy'ibihumbi bibiri na makumyabiri ni bamwe, nabona none abantu bake bakize bafite umutungo ku isi yose birirwa bagenda mu madege hirya y'ino, ku buryo ubona yuko iki kibazo giterwa n'uko kugenda hirya hino biterwa n'uko bafite ibintu hirya hino. Mbese ukabona uko babikurikiye ibyo bintu byabo hirya hino, niko bagenda banduza abantu. Ikibazo rero ubwo ni icya kabiri nanone cyerekana ko abantu bashinzwe kuyobora ubukungu bw'isi bakize cyane ubu ngubu barimo kugenda badushyira mu mahano akomeye cyane. Mbese nanone murabona ibintu bya ba mukerarugendo abantu bari bamenyereye cyane cyane nyine binaha cyangwa muri Amerika n'iki bajya mu bihugu byose by'isi, niho izo ndwara ziza zikaza nk'icyorezo nk'icyo niho bituruka. Murumva rero yuko hari ikibazo gikomeye cyerekana uko abantu bafite ubukungu bakize bafite ubukungu barema mbese bameze nk'abaremye isi ubungubu, ibibazo barimo kudushyiramo bikomeye. Ikindi cya kabiri navugamo ni uko ubu harimo umaze kuvuga abantu bamaze gupfuka bamaze kungana ni benshi cyane, nabo wanavuze burya ushatse waba kuba nka kabiri cyangwa gatatu, kuko nk'igihugu cya Amerika abantu baho abenshi hari abantu benshi batagira ikintu cyitwa ubwishingizi. Hari abantu benshi rero ubwo badashobora no kugera mu bitaro kuko bazi ko batabitaho, abo rero baragenda bagapfira hirya hino bakavuga ko bishwe n'izindi ndwara cyangwa ntibanabimenye, gusa ariko ubwo coronavirus niyo ibica. Bigaragara ko rero nanone mvuga nti abapfa ubu ngubu ni ukubongera no ku bandi bapfa buri gihe, kuko iyo ubirebye politiki yabaye iriho yerekeye ubuzima, abantu abo ibyo bikomerezwa bikize bifite umutungo urenze ibihugu rwose by'isi byinshi,
bagize ubuzima ubuzima babugize nk'aho ari ikintu kigurishwa nk'ibindi bituma rero abantu babura imiti ubu tumaze igihe nawe yenda mu gihugu cyanyu yenda byifashe sinzi niba ari abakapitaliste cyangwa abantu babikora ariko mu bihugu byose haje ibintu byo kuvuga ngo bazirike umukanda mu bitaro baza bagasanga ibitaro ngo hari igitanda kimwe kitariho umuntu urwaye bati ni byinshi bati mufunge ibitanda mu bigabanye mbese habura ibikoresho habura imiti habura mbese kwita koko ku kintu cy'ubuzima cy'ubuzima bw'abantu ku buryo mvuga rero ndavuga nti uretse abapfa ba corona virus n'abandi bapfa kubera kubura kuvurwa neza kubera kubura imiti n'ibiki byose kubera yuko ibitaro urabona bagiye basa naho babona nkaho ari ikintu ngo gitera ibibazo gituma ngo hatangwa amafaranga menshi bibagirwa yuko inshingano ya mbere y'igihugu ni umutekano umutekano wa mbere rero buryo umutekano ntago ari ukuvuga ngo ifite abapolisi n'abasirikare ngo barandinze ubusugire bw'ubuzima bwanjye ni byiza ariko impamvu abantu baba mu gihugu nicyo nanone ni uko ubuzi yuko ubuzima bwawe buzitabwaho ubuzima rero ni ikintu gikomeye cyane ku buryo cyagiye gishyirwa ku ruhande ukabona yuko ari ikibazo gikomeye kizongera kizagaruka n'ibi nitubivamo icyo kibazo kizongera kivugwe ndumva hari ibibazo byinshi rwose biri imbere ikindi iki cyorezo kibaye gishobora kongera kuko cyabaye nyine icyatumye kiba kizatuma n'ikindi kiba ubwo se bizagenda gute niba hatabaye rwose kongera gutekereza imikorere y'ubukungu bw'isi imikorere y'abantu bake bafite umutungo urenze w'ibihugu byinshi mbese ureba basigaye bayobora bafite ubutegetsi bwinshi kurusha za leta nyinshi bizagenda gute icyo kibazo rero kizongera kibe niba kibaye nta bisubizo bishatswe urabona mu bihugu hirya hino kuva muri Amerika numvise ngo hari ibihumbi bibiri bya miliyari barimo gusohora ngo ubukungu bwongere buterane mbese ukabona ni nk'aho bagira ngo bati ibi bintu bibaye twebwe tuka vuba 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 ntihagire ikibazo kiba ngo bagire ikibazo babaza nibyo byaba byiza ukabona barimo kwirukanka bavuga ngo mbese babikize vuba vuba ubukungu bw'igihugu bwongere bugende nyamara siko bizagenda kuko iyi cyorezo nigishira uretse ko kinahishe n'ibibazo by'ubukungu biriho ni ukuvuga rero ko yuko hazaba ibibazo bikomeye bivuga yuko abantu bagomba kongera kubitekereza bishoboka bite kubona mu bitaro ubu ibitaro inahangaha ukabona abantu indwara nk'iyi ngiyi ziri mu ibyorezo nk'ibi ngibi n'ibintu ibihugu by'inaha bizi ko biriho hari na za n'amasosiyete na za laboratwari zikomeye ziga ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo binarenze n'ibyo duhura nabyo ubu ngubu ugasanga ikintu nk'icyo kirabaye wabonye ko ikintu cya ngombwa abantu ikintu cyavuze ni kumenya niba abantu barwaye bishoboka bite ko bishoboka bite ko igihugu kigira abantu bangana kuriya kigira abakungu bangana kuriya ariko indwara yaza ibipimisho bikabura ntabwo byumvikana ukuntu abantu
bya masque sinzi ikinyarwanda cyabyo neza sinzi ukuntu nakivuga masque ni ikintu cyagombye guhoraho ariko hari ibihugu bimwe na bimwe twagiye twumva ngo ahubwo ngo barazitwitse ngo bagize gute n'ibindi n'ibindi ukibaza rero uti ntabwo dushobora ntabwo dushobora kugira ubuzima masque turiya tuntu abantu abaganga bambara n'abantu bo kwa muganga bikingiriza ye sinzi izina rya kinyarwanda bashyira ku buza rwose kugira ngo badahumana ye urumva rero ni ikibazo gikomeye ntabwo ejo icyo kibazo kizongera kibazwe ntabwo abantu bavuga ngo bagiye kongera ngo kuzamura ubukungu bw'igihugu ibibazo bikomeye nk'ibyo ngibyo bidakemuwe icyo kibazo rero kiri hari ikibazo nyine cyerekeye sisitemu tubamo igomba kuzasubiza n'abayiyobora kuzasubiza ibyo bibazo bishoboka bite ko ubu ngubu mbese no muri rusange atari n'ubuzima bwa buri munsi n'ibikorwa ujya kugura akantu kugira ngo ako kantu kazarangire ukumva kwirukansa ibihugu nka 60 kugira ngo karangire gakoze kubera ko baba birukankira ngo aho bigura bikeya aho bigura makeya bigura makeya noneho ukabona mu bihe nk'ibi kandi ibihe bikomeye nk'ibi niho igihugu kigomba kwerekana yuko gifite nyine ari igihugu kiramira abacyo ugasanga rero nk'ubu ari ubwo butemere uvuga twavuze ari ibyo bintu bipima ari imashini zo guhumekeramo ahubwo amahirwe twagize nuko ubushinwa bwabisohotsemo busa naho urimo kubisohokamo vuba mbese ubu ko ari bwo burimo gutanga byose iyo nabwo nabo baba bameze gutyo bameze nk'ibindi nk'ibyo bihugu by'ibyina ahangaha ubu bantu baba bageze hehe abantu baba bapfa nk'ubushwiriri biteye ubwoba icyo ni ikibazo rero kizabazwa cy'uruhare ni ubuhe bukungu igihugu cyose kigomba kugira bugomba kuba umwihariko wa buri gihugu ibintu byerekeye bijyanye n'ubuganga ni ibintu buri gihugu bagombye kugira ubukungu ibikorwa za entreprise ziriho mbere na mbere icyo ngizo mbese rwose hafi zose icyo kibazo kireba ubuzima abantu bakaba bakigengaho ikintu kireba ibyo kurya n'ahangaha twari muko bibaye twagomba kuzabitorera bari bari buvuga ngo inyama zo mu Busuwisi zirahenda ngo hari abo bantu nyine b'ibiherwe bavuga ngo tujye bajye bazivana muri Brazil na za Argentine ngo biza birabite aha reba ibintu nk'ibi ngibi urabona ko haje hongeye kuba inkiko rwose zongeye z'ibihugu zongeye kuvuka n'iki abantu abahinzi b'inaha n'aborozi b'inaha cyane cyane mvuge aborozi yenda kuko ari byo nari mvuze inyama aborozi b'inaha nibavaho hakaba ikintu nk'iki abantu bazarya iki kandi wabonye ko inaha ngaha barya inyama kurusha ibiryo bisanzwe nubwo bitera ibibazo uko biri kose ariko urabibona yuko ibintu byerekeye ubuzima ibintu byerekeye ibyo kurya ni ibintu abantu igihugu kigomba kuba gifite ibintu byerekeye uburezi ni ibintu igihugu kigomba kuba gifite umutungo wihariye
na ndetse byaba ngombwa bikajya mu maboko ya leta aho bishoboka ko bijya mu maboko ya leta ibi bintu turimo by'ibitaro burimo kugenda bashaka kugenda bya leta bagenda babivuza uburyo bakavuga ngo nibigurwe icyo kibazo kizasubirwaho uko mbibona mbona yuko no muri muri za entreprise zerekeye ibintu byerekeye ubuvuzi bwe byerekeye ibintu by'ibiribwa n'ibindi byinshi ubu ngubu wabonaga bikinagira hirya hino icyo kibazo kizongera kibarwe abantu bavuga bati ntibishoboka ntabwo dushongera kongera kugira gutya ikindi kibazo ni icyerekeye ibidukikije biragaragara yuko ibyo bintu bikorwa byose bya byonona ibidukikije nagusetsa nkubwira yuko ubu iyo ariko nawe warabibonye muri iki gihe urebye hanze ubona imigezi inyoni za imigezi isigaye amazi asigaye ari meza kubera nyine ko nta kintu kigikorwa inyoni zaragarutse umwuka urahumeka nubwo tubuza kujya hanze umwuka usigaye ari mwiza urusaku rw'imodoka rwaragabanutse mbese ubona ibidukikije muri rusange byifashe neza byahise mbese bifata umwanya wabyo aho twe aho twe dufungiwe mu mazu nkaho bitubwira biti bantu mutariho twe twakomeza kubaho biratubwira ngo umuntu si ngombwa kubaho ku isi n'ibyaremwe byose nitwe dukeneye isi siyo idukeneye icyo kintu rero kikerekana yuko ibintu birimo gukorwa urabona nkaho muri Brazil ishyamba rya Amazoni umuntu uriyo perezida waho rwose yabihaye abantu b'abaherwe ngo batemagure baritwike bagira gute kandi bifite ibintu byinshi bituma ibihe byacu bigenda gutya ubwo rero biragaragara yuko nanone mu kintu cyerekeye ibidukikije ejo bundi kizongera kibarwe kugira ngo abantu bo kujya bavuga ngo ibintu bagiye kujya babikorera hirya hino kure ibintu bikorerwe byinshi bikorerwe mu gihugu hagati cyangwa hafi kandi mbese wa mugani ibidukikije byongere bigira agaciro urabona nk'imiti myinshi ya kinyarwanda yahozeho ariko ubu ngubu yarasenyutse kubera nyine wa mugani gutura nabi kubera nyine yuko abantu bakeka yuko isi bagomba kuyigarura uko bashaka bakayikora uko bashaka kandi twebwe tuba ku isi ntabwo ariyo itubamo uko mbivuga aho hantu rero hari ikibazo gikomeye cyerekeye ubukungu bw'ibihugu uko bigomba kugenda ni iki kizongera kikagira uruhare rukomeye ibyo bintu bizongera bivugwe ibintu bizongera bivugwe uruhare rwa leta nanone uruhare rwa leta nyine noneho leta ifite uruhe ruhare uruhare rwa leta ni umutekano birasa naho nsubira mu byo navugaga mbere ariko umutekano nkuko nabivugaga ntabwo umutekano wo kuvuga ngo ni ubusugire bw'ubuzima ni ukutagira ngo ubuzima bwawe buhohoterwe nibyo ibyo cyangwa igihugu giterwe ibyo ni ibintu ubona ingabo abapolisi n'abaki bose n'ubucamanza gusa naho bishyigikira ariko nta mutekano urimo igihe uhagarariye aho ngaho umutekano rero uzaba ari uko ikintu cyerekeye ubuhinzi ikintu cyerekeye ubuzima ikintu cyerekeye uburezi nazo ari inshingano y'umutekano w'igihugu n'uw'abaturage icyo kibazo rero kizongera kizagaruka ikindi kibazo kizagaruka navuga ni hari za entreprise ubu zagiye ziba iza leta nk'iza elegitirisite uzi ko bagiye babyigarurira izo gutumanaho iz'amazi n'ibiki nkeka ko bigaragara yuko wari umutungo rusange mu gihe kiri imbere hazaba ibibazo hirya hino bazabikemura ku buryo butari bumwe ariko ko abantu bongera bagashobora
kubihugu byongera bikongera bikwisubiza uwo mutungo na ndetse nkavuga nti na leta bizashoboka. Natangiye kumva mu gihugu umuntu atakekaga nk'ubwo nk'Ubudage barimo kuvuga ahubwo ngo ahubwo ibigo bimwe babigira ibya leta. Uzi ukuntu bavuga ngo ngo leta n'imbi n'ibiki byose, none barimo kuvuga bati tufate za entreprise tubona zikomeye nk'iya transport imeze gutya ikora ibintu tubona ko bikomeye tuyigire ya leta kugira ngo itazahubanganywa n'ibyorezo nk'ibi cyangwa se n'ukwikinira urusimbi kw'abaherwe kw'abaherwe. Ikindi navuga yenda nkabangarukiye nk'aho ku byerekeye ubukungu biragaragara yuko iki kibazo cy'imyenda ibi bihugu bifite byari bitangiye no kugira bigaragara tuvuge nk'amasosiyete ya elektrisite y'Abanyamerika kandi bari ya peteroli na komba bari ya peteroli irimo gushaka peteroli mu bintu rwose bya bibi rwose by'ibihu bituma n'ubutaka buhumana byara bifite imyenda iteye ubwoba. Ubu peteroli yaraguye uzi ko iri muri za 25 ahubwo yenda ngo na 30, ariko biriya ibyo binombe byabo iyo bigiye munsi y'amadolari 50 kuri bariri nyine biba bitangiye guhomba. Shyiraho rero n'imyenda irenze za miliyari zirenze ijana n'iki bafite ukibaza bizagenda gute ubu iyi myenda iziyongera ku yindi ibyo bintu bizongera bigende gute. Muri make yenda mu rwego rw'ubukungu naba mvuze ibyo, ariko nanone mu buryo gakeya mu byerekeye imiyoborere y'isi hazahinduka ibintu byinshi cyane. Nanone nk'uko biragaragara yuko nk'uko nabivuze mbere, urabona ku Bushinwa bugeze ahantu aribwo bwonyine bushobora kuvuga buti mubuze iki ngiki turakibahaye. Bari na Amerika yari imaze igihe ikiyenzaho ikibuza epfo na ruguru ngo ibintu byabo bakazamura amahoro bakabigira ibi n'ibi, none aho ibihugu byose muri iki cyorezo Ubushinwa nibwo burimo gutanga iyo miti, nibwo burimo gutanga izo mu mashini ibyo bipimo n'ibiki, ahubwo mu bisekeje urabona nko mu Butaliyani cyangwa se no ubanza no mu Bisipanye n'iki ibihugu byo mu Burayi ntabwo byigeze wahoze uvuga abantu babirwayemo rwose bateye inkeke barenze 100,000 muri Espagne 125 no mu Butaliyani 124 gutyo hapfuye abantu buri gihugu yenda kiri ku bantu 111 cyangwa 15. Ubushinwa mbese yenda n'Uburusi na Cuba nibyo birimo gufasha ibyo bihugu. Ubwo birerekana rero yuko ejo bazishyura uko kubafasha bakorewe, ntabwo bazongera kuvuga ngo ikintu ni Ikishinwa n'ibiki n'ibiki. Abashinwa rero urabona yuko kigiye noneho rwose kuba igihugu gikomeye ku isi, noneho n'Abanyamerika birumvikana kuko bafite byinshi. Uburayi sinzi uko bizagenda, Uburayi agatangaha bushobora rwose no gusandagurika byashoboka kubera yuko urabona n'ibi barimo byo kuvuga ngo bashore imari hirya hino bananiwe kugira ikintu bashyira hamwe bavuga bati iki cyazamura ubukungu bwa buri wese. Nk'Ubutaliyani bukeneye ubushobozi burenze ubwo
ushobora kwishakira ntacyo bamariye Ubutaliyani, na n'ubu ntacyo bari babuha wa mugani ngo bushobore kwiyubaka. Aho hantu rero muri make urabona yuko isi igiye kuzaba ishiraniro hagati y'Ubushinwa n'Abanyamerika, ubwo mvuze Uburayi, ubwo na Afurika niko bizagenda birumvikana. Afurika nayo buriya iza ni uretse ko politiki y'Abanyafurika nabo ubwabo barimo kwikorera bizasandaza, bishobora gusandaza ibihugu, ariko nanone ubu noneho ubushyamirane buzagaragara ku buryo bugaragara hagati ya y'Ubushinwa na Amerika. Ubushyamirane bushobora kuzana ibintu bikomeye mu n'intambara n'iki byose. Yenda nabandekeye aho ngaho kugira ngo nawe niba hari icyo wakongera ukacyongeraho, cyangwa se hari ikintu ushaka kumbaza ukawambaza, nagira ngo usubize ijambo muvandimwe musanga mfura kose. Urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana kuri ubu busesenguzi. Umaze kuzenguruka rwose, kandi uzenguruka werekana mu nzego zose, mu nzego zinyuranye, ingaruka z'icyorezo cya virusi ya corona, werekanye mu rwego rw'ubukungu, urwego rwa politiki, urwego rw'ibidukikije, urwego rw'imibanire y'abaturage n'ibindi. Ndumva wabivuze neza. Yenda kantu kamwe mutwo navugaho, ni hariya wavuze uti ibidukikije ubu ngubu byongeye gusa naho bisugira bigasagamba, kubera ko abantu babyangizaga mbese ibi byo kuvuga ko abantu baguma iwabo cyangwa hakagenda abantu bakagenda ari uko bibaye ngombwa, kuko biriho biratuma ibintu byangirikaga hirya uko abantu birirwaga bazenguruka hirya no hino, bigaragara ko biriho bigenda mbese bisubirana. Nk'urugero mu Butaliyani hari ahantu hajya ba mukerarugendo benshi cyane, viza miliyoni nyinshi cyane ku mwaka. Twavuga nko mu mujyi wa Venice cyangwa se Venise mu Gifaransa, aho ngaho cyane cyane hafi y'aho bita Place Saint Marc, ni ukuvuga ni nk'urubuga, ni nk'ahantu bavuga hubatse ndetse n'aho bihitire Mutagatifu Mariko, akaba hubatse mu za katedrali zikomeye cyane. Aho ngaho imigezi yaho cyangwa se hari amazi abazenguruka aho ngaho mu mujyi hirya no hino, ku buryo ayo mazi yari yarahinduye ibara ari nk'ikiziba rwose, kubera harimo amato, harimo utwato duto dutwara abakerarugendo magana. Ibyo bintu barabihagaritse. Ikintu cyaje kubatangaza ni uko ya mazi yari ameze nk'ikiziba, ubungubu n'amazi yongeye mbese kumera nk'amazi mazi, ku buryo umuntu arebamo guhagarutsemo n'amafi, ku buryo na za nyoni zizo zikurikiranye amafi nazo zirahagaragara ubungubu. Bityo rero bikaba bigaragara ko abantu wa mugani iki cyorezo nikimara gutambuka hari byinshi bazabona, ko kubera ko cyane cyane hari ukuntu abantu baze bakabona nk'ayo mazi aba ari ahantu asa nabi, hari ukuntu asa nabi bagakeka ko iteka ryose yasaga nabi igihe cyose. Noneho uko abantu bagenda, uko mbese abana bakura bagakura bazi ko ayo mazi aba ari mabi, abo babyaye nabo bagakura bazi ko ayo mazi ari mabi, bagakeka ko ari uku nk'uko byari bimeze kuva na kera, ariko ubungubu babona ko mu by'ukuri ari abantu bayanduza nyine kamera nabi gutyo. Ako ni kamwe nari mvuze yenda kugira ngo nerekane yuko kuko hari ibintu biro bihinduka kandi bihinduka vuba, bizagaragara nyuma y'iki cyorezo. Ariko wenda ibyo ni ibihinduka bigana heza, hari n'ibihinduka rero bigana hafi byinshi cyane. Hari aho wavuze uti Ubushinwa bwaratabaye, buratabara ku buryo ibihugu byinshi muri iki cyorezo iyo bitagira inkunga z'Ubushinwa byari kuzahara cyane. Natanga nk'urugero rukomeye cyane rwo mu Butaliyani, aho rwose Ubushinwa bwohereje indege, bakohereza na bya bindi bya byuma byo guhumekeramo byo kongerera umwuka abantu bananiwe guhumeka, bohereza turiya dutemeri tw'utuyungirizo dupfuka umunwa n'amazuru, bohereza n'abaganga baza kubafasha. Koko
ibyo bintu bimaze kuza nibwo mu Butaliyani bashoboye kugira ndetse kuramira abantu benshi kurusha abo baramiraga ariko nanone ntabwo byatumye imibare y'icyo cyorezo ihagarara nagira ngo yenda mu ncamake nongere nibutse abantu bakurikira kino kiganiro ukuntu nyine ibyo bya ikibazo cya virusi ya korona giteye ku isi ko abantu bamaze gufatwa ubu ngubu bamaze kurenga miliyoni n'ibihumbi 200 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika honyine 325 muri Espagne 124 muri Itali 124 mu Budage 95 mu Faransi 89 mu Bushinwa 81 abo bo mu Bushinwa ni nabo bavugwaga muri mu kwezi kwa kabiri ni ukuvuga ko mu by'ukuri barerekana ko ngo kuva nko mu kwezi kose hiyongereho nk'abantu nka 19 mu bantu banduye muri Iran 55 mu Bwongereza 41 muri Turukiya 23 mu Busuwisi koko 2065 ubwo ni ya 2005 bakerekana rero ko ngo abapfuye abenshi nyine ni muri Butaliyani 15,300 hagakurikiraho Espagne 11,700 hagakurikiraho Leta Zunze Ubumwe za Amerika 8,300 kandi twibutse ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iki cyorezo mu by'ukuri cyatangiye kuhavugwa muri uku kwezi kwa gatatu muri uku kwezi kwa Werurwe bikaba byumvikana rero ko umuvuduko gifite ari munini cyane ikindi ariko abantu batajya bavuga iyo tuvuga n'iyo mibare yose ubu ntaribaza atari ko iyo mibare yavuye mu bantu bapimwe bangana iki hapimwa bangana iki kuko hari igihe abantu bashobora kwibeshya ko abaturage bose baba barapimwe noneho hakaba hasigaye iyo mibare yindi ikaba ariyo yonyine y'abantu banduye ko muri Leta Zunze Ubumwe ni igihugu gituwe n'abaturage barenze 350,000,000 niba ntibeshye abantu bapimwe bose hamwe ni 1,100,000 kuri 1,300,000 bikaba rero byumvikana ko iyo 1,100,000 yapimwe kuri 1,300,000 biterekana ko ari ishusho nyakuri y'abantu banduye muri icyo gihugu muri Espagne abapimwe bose hamwe ni 355 hakabonekamo abarwayi abanduye 125 ni ukuvuga mu by'ukuri ni nk'icya gatatu cy'abapimwe mu Butaliyani hapimwa abantu 657 hagaragaramo nyine abanduye 124 igihugu kindi cyapimye benshi ni mu Budage hafi miliyoni ariko nanone ugereranije n'abaturage b'icyo gihugu nyine urumva ko abapimwa ari bake cyane reka turebe nko mu Busuwisi imibare bavuga y'abantu bamaze gupimwa uko bangana yenda n'ibyo byatanze mu gitekerezo barerekana ko mu Busuwisi abantu bamaze gupimwa ari abantu 153 hakaba haragaragayemo nyine abahuye n'iyi virusi 2020 yagira nibutse abatwumva ko iyi ari radiyo ishakwa ijwi ry'ishyaka ishakwa Rwanda Freedom Movement muri iki kiganiro tukaba turi kumwe na Dr. Nkiko Nsengimana ni umwe mu bagize inama nkuru y'ishyaka na hakabamo na Sitiveri Musangamfura umunyamabanga mukuru w'ishyaka iki kiganiro twabagejejeho uyu munsi ku itariki 6 Mata umwaka w'2020 gifite inyito ingaruka za coronavirus mu Rwanda zizahindura igihugu burundu Nkiko yari amaze gusobanura ingaruka uko zigenda zigaragara hirya no hino ku isi nagira ngo mubaze niba hari icyo ashaka kongeraho mbere y'uko tujya gusesengura mu Rwanda uko byifashe n'icyo abantu bakwiye kwitega muri iyi si imbere mbere y'uko tujya aho ngaho nagira ngo mucyumve ijambo ambwire niba hari icyo ashaka kongeraho mu busesenguzi yari amaze gukora Dr. Nkiko Nsengimana urakoze ndumva yenda yaba ahagurikira aho ngaho yenda akantu gatoya navuga ni
nyine ibintu byerekeye muri politiki ingengo y'imari uzi ko hari itegeko ngo bavuga ngo nta urenza ngo bitatu ku ijana ngo bitatu ku ijana by'umutungo w'igihugu ngo ashaka ku imyenda PIB bitatu ku ijana bya PIB ibyo nabyo ni ibintu umuntu yakwibaza aho byaturutse nabyo kuki gatatu kuki kane kuki gatanu kuki se bitaba icumi n'iki ariko urabona ko iki kintu kirakomeye cyari ikintu kiriya kigega cy'isi cyo muri etazuni cyitwa FMI uburayi n'ibiki rwose ubona byari bihagaze ariko sinzi impamvu bavuze ngo ni gatatu n'iki ariko ubu noneho babiciyeho bari kuvuga noneho ngo buri gihugu kirimo gukora uko gishaka etazuni imaze gukora icumi ku ijana buriya binuza bavuze ngo niba ari ibihumbi bibiri bya miliyari bamaze kugera aho ngaho bararengeje bari ku icumi ku ijana ubudage bumaze kugera kuri mirongo itatu n'imwe ku ijana ubutaliyani cumi na gatanu espanye cumi na gatanu ubufaransa cumi na kane ubwongereza cumi na gatanu n'ibyo bigaragara yuko n'ikintu cyitwa amategeko y'ubukungu abantu bavuga kubona rwose bigera aho noneho bakavuga ngo barabiturikije byose bakabirenga byerekana yuko amasomo abantu bagenderagaho bavuga ko ari nk'amasomo matagatifu yose barimo kuyarengaho bivuga yuko uko yari ariho na mbere bitari byo icyo rero murumva yuko abantu ikibazo nanone cyerekeye uko ibihugu byacu bagiye babigira urabyibuka ngo mugabanye abakozi mugire gutya mugabanye bije y'igihugu n'ibiki none nabo barimo kubirenga barimo kubikora icyo nanone ni ikintu gikomeye kizongera kugaruka kikabazwa giti ni gute mwatubwira ngo ntabwo dushobora kwaka umwenda wo gukora deficit budgetaire mbese ingengo y'imari yuko twavuga duti hari ayo tudafite ariko dushaka kuguza hirya hino ngo ntiwarenza gatatu ku ijana kandi bo noneho birimo kugaragara yuko nk'igihugu nk'ubudage wa mugani kigeze kuri cumi kuri mirongo itatu na rimwe ku ijana cyangwa sitazini ku icumi ku ijana kandi ntaho byari byagera urumva rero icyo ni ikindi kibazo nacyo yenda nagira ngo mvuge cyerekana yuko ziriya za kiriya kigega cy'isi ari cyo bita banki mondiyali cyangwa kiriya cy'imari ari cyo fo monetaire interinasiyonali buriya nabyo mu minsi iri imbere ibihugu nk'abashinwa cyangwa se n'ibihugu bya afurika niba bibonye abayobozi ba nyabo cyangwa n'ibyo muri aziya n'uburusiya n'ibiki byose buzongera kubaza akamaro ka biriya bigega bya FMI na banki mondiyali cyangwa n'ayo mategeko avuga ngo ntimukore ibi ariko twebwe dushobora kubikora nako nagira ngo nongereho gusa yenda ushatse twakomeza tukajya noneho ku kibazo cy'u Rwanda kuko ubwo n'abanyarwanda benshi n'abarwanashyaka inshuti zacu yenda nicyo bumva bavuga bati se bakivuzeho iki urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana koko reka turebe mu Rwanda uko byifashe icyamake ni uko mu Rwanda leta yemera ko abarwayi bamaze kugera kuri mirongo icyenda ariko ingamba zafashwe zikaba zikarishye cyane zirakarishye ku buryo ndetse hari abantu bagiye baraswa n'abapolisi ngo nyine bikuye mu kato bashyizwemo na leta izo ngamba zirakarishye ku buryo abaturage basa n'abafungiye iwabo kandi ugasanga
mu by'ukuri nk'uko abaturage banabivuga baravuga bati ni ugukurikiza ibyo bikorwa mu Burayi kandi hano tureba ikibazo cyacu kitari kuri urwo rwego icyacu kidakomeye bigeze aho ngaho kandi koko niyo wanigana n'ibyo mu Burayi kigaragara ni uko iyo nka hano muri Finland icyo nabonye ni uko bavuga bati abarwayi benshi bari mu gace mu karere kegereye umurwa mukuru w'igihugu none ako karere kegereye umurwa mukuru w'igihugu niko konyine tugiye gushyira mu kato ahandi abantu bashobore kuba bakomeza ubuzima yenda birinda nk'uko bagomba kwirinda ariko nibura ako karere noneho abantu baturutse hirya ntibahinzi kubera ko mu by'ukuri ariho hari ikibazo gikomeye kurusha ahandi nko mu Rwanda naho ibyo bavuga by'abantu bafashwe ariko ikimaze kugaragara ni uko imibare ivuga atari yo nyine bo bavuga ko abagiye bagaragara bari mu murwa mukuru wa Kigali ukibaza impamvu noneho ibyemezo byafashwe bireba igihugu cyose n'ahantu icyo cyorezo kitarajya ariko nanone hari amakuru yagaragaje ko nka za Rubavu ngo ni ukuvuga ku Gisenyi hari abaturage rero bagenda bafungira muri sitade kubera ko basohotse mu ngo zabo nyine bashaka ibyo kurya ugasanga ikibazo cy'inzara ni ikibazo gikomeye cyane leta y'u Rwanda isa nk'aho ntacyo kiyibwiye yego hari politiki ngo yo gutanga utuntu tw'inkunga utuntu tw'imfashanyo kandi nabyo uko byatanzwe biratangwa nabi cyane mbere ababishinzwe bari bavuze ko ngo bigenewe abantu bakoraga badafite nyine batariho bakora kubera iki kibazo noneho ugasanga nanone ba bandi bari basanzwe ari abakene cyangwa se abantu bo mu mujyi babeshwagaho no gukora uturimo two hasi cyane tunyuranye ndavuga yenda nk'abantu bari banyakabyizi benshi abo bantu ntibabarwa mu bantu abo bantu ntibabarwa mu bantu bagomba gufasha ababarwa ni abakoreraga za leta n'abakoreraga leta cyangwa se ibigo bishamikiye kuri leta FDLR ugasanga rezo mfashanyo naho bagerageje kuzitanga ngo bagere no ku baturage ndavuga mu gace k'umujyi wa Kigali kuko ubundi ho nyine byagiye bigaragara nabyo ugasanga ngo kuko bitangwa rwose ari ibyo mu kiti cyane hari ibintu birimo ikibazo gikomeye turaza kugira utuntu dukeya tuza ku tw'amajwi y'abaturage bavuga ikibazo uko bakibona ayo majwi turayakesha turakisha itangazamakuru cyitwa Ishema TV cyabitangaje ku itariki ebyiri mata umwaka w'2020 ni ukuvuga mu minsi ishize kivuga mbese ko abaturage bavuga bati aho kwicwa n'inzara twahitamo kwicwa na korona ninge bernarusi iyi 19 sindi 19 niba inge yizi 19 mbere aho kugira ngo uyirware inzara yazigahita kwihuta akaba ari kwica nawe iyo ngize aho kwica zirwaye ushobora kwica nk'uko abandi bayo ariko se niza niza n'ubundi mwinda nta kintu kirimo kigeze agenda bite ese tuvuga abantu mbabarira ari inzara na korona muri gutinya ikintu ubundi rero iyo tuvuga ngo umutekano pesa reka mwiza ubundi twese tugeze kuba n'abayobozi n'ibikizi ubundi umutekano aba bose tubabona bose si abasore impamvu kumva n'iki cyuma cyawe impamvu gifite angaha ukavuga ufite umutekano uko abasore baba bariye aba bariye ariko batariye nawe nta mutekano waba ufite nawe ntabwo wakijyana ujye umutekano wa mbere dore ni muntu umutekano uba ufite ijana ku ijana wagiraga umuntu twibaze ngo niba umuntu afashe umwanzuro wo kurinda abantu korona virusi nibyo uri kurinda abantu indwara kugira ngo itabite ariko uri kwirengagiza ko hari ikindi cyorezo kibarimo cyamaze no kubataka icyorezo kiza so niba uvuga ngo niba ubarinda icyorezo kitarabageramo kandi hari ikibarimo mu mwanzuro wawe ubamariye ijambo kurya ni nko guca umugani ku manywa umeze nk'aho uri kurota cyangwa uri gutera za ndirimbo za kera karahanyuze karahanyuze kubera ko uko ubibona nta muntu waba ahaze ngo ajye kwirirwa arasara arasaragurika ameze nk'utagira ubuzima nimba baravuze ngo korona itica abantu ukaba utegereje noneho kubona umurambo w'inzara kugira ngo noneho ubakemurire cya kibazo waba uri kurinda abantu byumvikana niba udashoboye guha abantu ibyo bakeneye baha uburenganzira bakeneye
abantu bajya ahantu bakagombye kuba babona ibibatunga ubuzima mbese bari kumfata kubera ko Kigali murabizi n'inzira urafunze ngo umuntu ntagende kandi ashobora kuba yaraye kuwa gatandatu buracya ataha yaraye muri hoteli iyo hoteli afite amafaranga y'ijoro rimwe ubu ngubu bari kuyishyura iki uranyimwishyurira kimwe kabiri muri iyi minsi itatu buri wese tuzafunga yenda ukwezi azabe ari ahantu abona ko agomba kumara ukwezi nta kibazo afite naho urayifunga umuntu aracyari no mu nzira agenda ubwo ngiye nkeka ko nyuma y'uko umuntu yareba ese ni corona nicyo kibazo cyangwa ikibazo ni abantu cyangwa ikibazo ni inzara ntabwo turamara kumenya neza ikibazo cyari cyo kuko twebwe ubu ngubu wowe wakirinda ngo icyorezo ni inzara ni wavuga ngo hari ukuntu ndi buyirinde nabo bavuga ngo corona urayirinda ngo ntuva mu nzu inzara noneho uzareke kuva mu nzu ndebe ko itakwita inzara nta kindi nta wundi muti iyo umuntu arwaye corona baramufata bakamutwara mu modoka bakamujyana ku bitaro akajya kwitabwaho ariko akarya akitabwaho n'abaganga kuba uri mu rugo uri muzima wenda utariye ntumva byari byaba byiza kuri mu rugo utarwaye urwaye inzara sibyo none uri muzima gute kandi urwaye inzara ahubwo barimo barita ku barwayi ba corona bakeye kandi abarwaye inzara ni benshi cyane kandi ni n'abanyarwanda benshi cyane mu gihe abandi barwaye corona bashoboye no kwifata none abarwaye inzara bo ntibashoboye no kwifata ubwo urumva ikibazo bakiri bashaka uburyo ki bakwita ku bantu barwaye inzara icya corona abantu ahangaha turarenga bararenga miliyoni none ntabwo babitayeho mu by'ukuri ni ukwigana amahanga ufata imyanzuro n'ingamba ariko mu by'ukuri bigaragara ko bidashoboka bitewe n'ukuntu biba byizweho ntawe wabajije abaturage icyo bakeneye n'uburyo byakabaye ariko dr Nkiko Nsengimana wumvise uko abaturage bo mu nkengero z'umujyi wa Kigali nyine basobanura n'abaturage abanyamakuru babasanze ahantu bari hanze bateze ko hari bavuze ko ari mugomba kuguma mu kato mukaguma mu ngo zanyu mwasohowe n'iki abaturage bati twasohowe n'inzara bati baranavuga bati umutekano wa mbere ni ahangaha ni mu nzu ati agasanga n'ugira ati aba basore bari ahangaha batabonye icyo kurya niyo kamera ufite n'ibi byose ntabwo waba ubifite kubera ko umutekano wa mbere ni uko abantu babona icyo barya mu by'ukuri ni ubutumwa bukomeye cyane bw'uko abanyarwanda uko iyi politiki izabicisha inzara hari abazapfa koko ariko birashoboka ko hari n'abandi bashobora guhaguruka bati ntabwo aho kugira ngo twicwe n'inzara reka twicwe n'amasasu ku buryo n'ayo masasu nayo aba yarasa icyo gihe abaturage bose bahagurutse si impamya ko bayarasa nibyo navugaga ko mu gihugu cya Romania hari umunyagitugu kabuhariwe Nikolai Ceausescu abaturage barahaguruka yari afite ingabo zikomeye cyane yari afite ibintu by'ibifaru binini cyane rwose byarindaga ingoro ye ariko abaturage baraje barabyurira baratambuka baragenda gusanga mu ngoro aho yarari muri iki gihe rero koko mu Rwanda ibintu birakomeye ntabwo bikomeye kubera ko yenda abantu bagize ubwandu bw'iyo virusi ya corona benshi kuko na leta y'u Rwanda bivuga bari muri za 90 ibintu bikomeye kubera guheza abantu mu ngo zabo ugakurikiza ibintu nk'uko biriho bikorwa mu bihugu byateye imbere noneho ugaheza abantu mu ngo wowe nta kintu gukora cyo kubaramira hari abavuga bati mu Rwanda nyamara muri iyi minsi habonetse ibyo kurya ngo bariho baha abaturage muri aka ka audio maze gushyiramo hari abavuze ngo ni uturo dutatu twifu ngo hari abo bahaye nk'uturo dutatu twifu birumvikana ko ari ibintu by'ubusabusa mu by'ukuri umuntu atavuga ngo abantu bafashijwe mu buryo bufatika cyangwa bahawe ikintu kizabaramira nibura nk'icyumweru kimwe n'ibyumweru cyangwa n'ukwezi ku buryo rero mu Rwanda ibyemezo bifatwa byirengagiza abaturage usanga mu by'ukuri ibyemezo bifatwa kenshi leta isa n'aho itekereza umujyi wa Kigali nabwo igatekereza abantu bari muri uwo mujyi b'abakire
cyangwa se mbese abantu babato n'ibingoma bakibagirwa ko uwo mugisuwemo n'abandi baturage benshi cyane bakibagirwa ko igihugu cy'u Rwanda atari umujyi wa Kigali gusa ko igihugu ari Kigali nagira ngo ugire icyo uvuga kuri ibyo bitekerezo by'abaturage noneho tunarebe n'ingaruka z'iki cyorezo ku gihugu cy'u Rwanda icyo bishobora kuzatanga mu minsi iri imbere nari mfite n'andi majwi y'abaturage bavuga ukuntu inkunga iribwa n'abagomba kuyitanga nibaza agahinda kuko byaba ari byiza nayo abantu babanje bakayumva noneho tugakomeza kino kiganiro aya majwi nk'uko nabivuze yafashwe n'igitangazamakuru cyitwa Ishema TV ni igitangazamakuru nabonye muri iyi minsi kegera abaturage cyane kandi kigatangaza n'ibyo bibazo abaturage baba bavuga ni byiza ko ayo majwi asohoka abantu bakamenya mu gihugu uko ibintu byifashe nubwo n'abantu hari andi makuru bagenda bumva hirya no hino ariko nk'aya ngaya rwose y'abaturage bivugira ibibazo byabo uko bihagaze ni ikintu gikomeye cyane nagira ngo mbere y'uko nguha ijambo dufite byitezwe Imana twongere mbese tubanze twumve nanone icyo abaturage bavuga kuri iyi nkunga itangwa noneho ndakabaza ngo tese ko mwaje kudusenyera mutubwira ko muje kudutabara mukamuri kudutabariza kugira ngo tudapfa none tukaba tugumye mu mazu aho inzara ntabwo izatwikira mu nzu akakubwira ngo atereka ni twakubyaye niri kubwira ngo ntiye kubyaye nawe abayobozi b'amasiko ibyo byageze naho mpura na gitifu w'akagari uwa gitifu w'akagari wacu bimubwira amaso ku maso mabwira bati se gitifu nta bufasha wazaduhereza yagiye kunsubiza ngo mwese ibibazo byanyu ngo ni bimwe nta ufite ibibazo bisumbye ibyumwe ibyo narabimubwiye nyamara kubimubwira nta kindi yashoje none kugeza isaha ntacyo kurya ntacyo kunywa ahubwo abayobozi b'imidugudu n'abamasibo bagiye babyitepera mu ngo zabo babidepye mu ngo zabo niba mbyumvise neza hano barabasenye bamaze kubasenyera ubwo mu n'amasibo yanyu bari bayasenye byose barabasenye muhita mwimukira ahandi mujya kuba bashya aho mwari mugiye gutura nabwo batarabashyira mu masibo hagiyeho iminsi yo kuguma mu rugo mwari musanzwe mubayeho gute mwari musanzwe mutunzwe n'iki ikintu cyari gitunzwe n'amazu yacu apanga baratwishyaga buri kwezi ukajyagwa mwiyo gahunga mu mufuka w'umuceri ukishyuramo abana ishuri ya minerivari y'ishuri ibyo mbega byari bidutunze bikimara gusenywa nta kazi ngira ka leta ntabwo ndi umucuruzi nashyizwe mu cyiciro cya gatatu bitewe n'umutungo nari mfite hariya none ubu ntawe ngifite none ubu ndagira imbere y'umuyobozi yabona yambariye urukweto wambaye agapataro gasa neza ngo aha usa neza njye ngibaza se bazajya bafasha abantu basa nabi ese bazajya bafasha abantu uwo muntu utagishobora kurya ibiryo njye nkibaza abantu bazajya bafasha ibiryo bameze ndashaka kukubaza nyuma y'uko aka kato kabaye k'iminsi yo kuba tutari gusohoka mu rugo iyo gahunda muri kubahiriza ntabwo wayubahiriza ushonje kuko wenda uyubahiriza kuba waringwa akagari kawe ntabwo duhora tuza mwaya masibo dore nubwo umusaza anga mu isiko simu ntuye ntuye mu isiko hano hirya nyuma y'amashuri ariko kubera ko hano twarashoboraho banzi ndahanyura kugira ngo ndebe ko bavuga ngo ati wa muntu wahuwe wasenyewe reka tumutabare wamugere imbere ngo reka wowe njye tukuze ubuse muri kurya kangahe nta kurya urabyura byiki nta byo kurya nta kintu cyo kurya na kimwe gihari akenshi dore nk'ubu nsize abana mu rugo barambara kubera iki kubera inzara yakubona wambaye umupira ufuze ngo akaba awukuramo ukawugura ese ningugurisha biragenda gusa dore umwana awukuramo sinabona uwungurira ariko uri kubeshya niwe se umuyobozi yagukangurira kwambara ubusa ntabwo mbeshya urabaza n'abandi ahangaha twarasiye ibyo bagiye batanga bagiye babyiyanira mu ngo zabo abatwarasiwe n'abayobozi b'imidugudu ariko hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu bari kuvuga ko inkunga leta iri kugenera abaturage batari gutanga uko bikwiye ndumva ibintu sinzi iherezo ryabyo ubundi dore ukuntu gituma babitanga uburyo bidakwiye umutwarasiwe uramugera imbere akakubwira ngo ati igihe cyo guhembwa kirageze iyi minsi namaze nkorera umuntu kinone ngize amahirwe mbonye inkunga ya leta nanjye ngomba kubanza nkayihembamo nicyo kibazo gihari none iki musaba inzego bwite za leta kuko ubuyobozi ntabwo bugarukira kuri ba mudugudu n'abayobozi b'amasibo ikintu umuntu asaba inzego za leta baje kudusenyera batubwira ko baje kudutabara nyibona dutabare n'inzara nimba baradutabaye ibiza bavuga ngo ni ibiza kandi atari ibiza ese ibyo biza nibyo bizita umuntu byonyine noho inzara rero ntizita umuntu mbona yaba ari n'umukire arwanira kujya mu supamaketi kujya guhaha kucyumva ko umukene wehe umaze gusenyerwa agomba kuba hatabye
gahunda yo kwirirwa mu rugo ntabwo muri kuyubahiriza ari corona n'inzara muri butenye iki gihe kintu nkinyanyu kara sinzi nyakora kuko ira corona ni indwara y'abakire nawe uzaterereza mu nyamakuru usanga ari umukene kuzwara corona corona abantu bari bwaje bajya mu Bushinwa n'abajya Dubai n'abajya muri Amerika n'abajya Tahiti ahera abo ngabo n'abajya mu Butaliyani n'abajya mu Bufaransa ngiye kukuntu mbona ni narenga hanga bagafata abagore ku ngufu abagabo babo bareba abagabo ariho bakubitwa cyangwa se n'abana bari aho ngaho ku buryo rwose icyo kintu nacyo ni ikintu gikomeye cyane kino kivuze imbere mu mujyi wa Kigali ugasanga rero ibyo byose ni ibintu bijyana n'icyorezo cya corona cya virusi ya corona nyine bigatuma umuturage akomeze kuba yansina ngufi ikigaho urukomo nagira ngo Dr. Nkiko Nsengimana ufata ijambo wumvise abaturage ibyo bavuga kuri ibi bibazo bibugarije kuri ibibazo bijyanye n'akato bakizwemo kubera icyorezo cya corona n'ukuntu banerekana yuko ingamba zafashwe ari ingamba mu by'ukuri zitabereye igihugu nk'u Rwanda zitabereye igihugu abaturage babayeho kuko babayeho mu Rwanda bakerekana n'ikibazo cy'inzara ikomeye cyane ijambo ni ryawe urakoze mu Rwanda imwe musanga mfura bareba abaturage icyo bavuze numva rwose nta kintu nakongeraho uretse nda kubisubiramo mu yandi magambo ariko urabona ko bari abantu barasobanukiwe neza baravuga bati bari abantu barigana ibiya bihugu kugira ngo baduhaye bakize abanyarwanda bose mu kato bigana ibihugu byo mu Burayi n'ahandi baravuga ukuri wagira ngo ubwenge bwageze i Kigali bwageze mu Rwanda abategetsi burabigisha n'ibigo by'akato inaha ngaha mu Burayi uzi ko abantu benshi babirwanya bavuga bati okay turabyemeye kubera ko nta kundi twabigenza ariko mwagombaga gutegura hakiri kare ibi bintu ntitubigeremo abaturage baravuga bati ibyo bintu bibaye icyo dushaka ni uko abantu babona utwo dutemeri nuko abantu bapimwa nuko abantu babona ibikoresho nuko bakora inyinjizo test nuko bakora abo bantu noneho babonye bavuga bati abarwaye bakamenya abarimo noneho bakabakurikira aho hantu baravuga ukuri gukomeye ntabwo ushobora gufata u Rwanda rufite abaturage benshi bari mu cyaro cyangwa benshi buri wese yirwanaho ngo ubafate kimwe biriya bintu urabona ikintu cyo kwigana kuko ari amafuti iyo urebye abanyarwanda uko bangana abanyarwanda ni bavuga ko ari 12,000,000 tuzemera ariko abanyarwanda barengeje abantu barwara bafite ikibazo cya na coronavirus ni abantu barengeje imyaka 65 kujyana hejuru n'abafite indwara zindi zimwe na zimwe urabona ko urebye mu Rwanda sinumva impamvu ibyo bintu batabitekereje ku kanya abanyarwanda barenze imyaka 65 ni 2.8% tuvuge 3% rumwe abandi bose bari munsi yaho ni ukuvuga abantu 360,000 kuki batavuze bati abo bantu 360,000 nibo tugiye kureba cyangombwa dukahakata abo ngabo kandi n'abantu bakuru kandi abantu bakuru benshi bakunda gukurikira kugira disipurine igihe bumva ko icyo bagiye kubakorera gifite akamaro kuki batafasha abo aho gufata 12,000,000 bagafata abo bantu 1,600,000 gusa akaba aribo bashyiraho byose biranoroshye
byanoroshye mu Rwanda hari imirenge imirenge 416 no kuvuga abo bantu 1366 mu mirenge 416 abategetse imirenge bafite abantu 865 ku murenge gusa abo bantu bagakurikiranwa ni iki kigoye yo kuvuga iti abo bantu bo koko bapimwe bavurwe bagire gute abandi bagakomeza akazi byumvikana yego bakababwira ibintu by'isuku bagomba gukora nabo bakipimisha nibyo ariko mbere na mbere bagafata abo ngabo bakeka yuko bashobora gufatwa n'izo ndwara uko batubwira ko abafashwe mu Rwanda bakiri bakeya kuki batakoze ikintu nk'icyo ko ari cyo cyoroshye ko ari cyo cyoroshye no mu mujyi wa Kigali ushobora no kubikora gutyo abantu bakuru bafite imyaka 35 kugera kuki batakoze ikintu nk'icyo kuki batakoze ikintu nk'icyo urabona hari imiti bavuga nka kurutine ni vakine urabizi ko ngo hari uzuko twabyanditse mu itangazo ryacu twavuze uri ya Rif Pharmaceuticals ngo ugiye ngo gushaka imiti n'ibiki bashatse ku kinini ikinini cyahozeho mu Rwanda kuva kera chlorokina na ivakini va mu kinini kenkina hari hakurya muri Congo hafi za muri Kivu hari farmakina ibyo bintu irabikora kuki ahubwo batajyaho ahantu nkaho bakareba noneho bati abarwaye uzi uko iriya ndwara yitangiye ikintoya ukaho umuntu umuti nk'uwo ngo akorokina ni vakine nyine abantu barakira ariko kumbi bafasha abanyarwanda bose babashyize mu kato miliyoni 12 urumva ko nta kigenda abo baturage rero bafite ukuri rwose kuzuye hari ukuntu bashaka gukora nk'uko bimaze kubivuga byari koroha kandi bakagera ku bisubizo by'abaturage none se ubu abaturage wa mugari koko batunzwe no guhinga aba mu mujyi abenshi ni banyakabyizi abandi harimo abazunguza ikera mu Rwanda twego twakuzwa abandi bo kuri marathon n'abandi bose abantu birwanaho bakishakira akazi bakakabona bagahingiriza bakajya ku mashantiye utuntu baducuruza amakara ayo yacuruje yabona amafaranga akajya kuyagura ibyo kurya mbese abantu batunzwe no kwirwanaho mu kazi biha kuko leta yananiwe kubaha akazi none abantu bafite inzu ngo bavuga ngo bari mu nzu z'amanegeka barabasenyera numva ko noneho Kagame uko yaravuze ngo yatanze amabwiriza ngo nabo bantu bari ngo muri ayo mazu barimo kugenda basenya ngo bazabajugunye ngo kimwe nyine n'isakamburira y'ayo mazu none abo bari abantu barimo kubabwira ngo nibajye mu ngo zabo barajya hehe urumva abaturage bavuga ukuri ibyo bintu byo gufasha koko nibyo izo mfashanyo se mama zingana iki ko wa mugari ngo nibare kawunga ikiro kimwe ibiro bibiri bishyimbo ngo bishaje bitagira ngo n'amagarama 500 nabyo bihabwa nkunzwe barabibaha se bazabiha bande igihe kingana iki urumva nibare cy'abantu birwaneho wa mugani ho kwicwa n'inzara babahe uburyo ahubwo bashobora wa mugani gupimishwa n'iyo miti iboneke reba ibyo bintu rero ngo bashyizeho ngo byari Rif Pharmaceuticals n'ibyo ngo bajye gushakisha imiti itazaboneka mbere y'umwaka cyangwa mbere y'imyaka ibiri ntizanaboneka urumva twanavuze n'ibintu tubona yuko bikingiriza ibyo bintu kugira ngo birire amafaranga cyangwa amafaranga bagiye basabura hirya hino mu bintu by'ibyibano bashobore kuyanyuza ibintu biragaragara yuko abantu se bazarya iki badashobora bazarya iki se badashobora no kugira icyo no kukigura
amazi umuriro n'ibicyo bazabafungira n'ibindi byose ibintu rero birumvikana yuko ibintu mu Rwanda barimo biteye ubwoba wavuze ibyo bintu rwose ko abaturage bavuze ati aho kwicwa n'inzara na kwicwa na coronavirus ati inzara niyo ndwara mbi ikomeye uragira ngo bavuge ibindi birenze iki barimo kubatera ubwoba rero nyine byumaze kuvuga ngo bagenda bajya mu ngo bagasambanya ku ngufu abagore bakatwara ibintu n'ibiki bagira ngo abantu bazagiraho bemere ibyo babwira by'amafuti ariko usanga ibuka muri 1994 amasasu yaravugaga mu ntambara 1994 amasasu yaravugaga abantu ariko bagezaho ukumva bararase aho ngaho aho utuye n'iki abantu bayagenzemo bati aho kugira ngo igisasu kize kingwiramo hano mu nzu ndagenda kingweho ngenda kingweho ngenda abantu rero bagize gutya bati amasasu bayagendamo bayahasohokamo nuko abantu ibintu byagenze ibyo bintu byo kubeshya ngo ngwikingo barabatinyisha ari amagambo y'abaturage ukuyumva nk'uko babivuze bamugana ibyo byabaye mu muri Rumania cyangwa se uzi byabaye hariya muri za Tunisia n'ahandi hose intambara y'inzara buriya butegetsi buyitege bamenyereje ko bavuga nyine ngo nibabarase ayo masasu yabivuze neza ati niyo icyo cyuma cyawe ufite ugifite kubera yuko mu nda harimo akaremera ati mfonzi waba ugifite abaturage rero biragaragara yuko babona ko leta noneho ishaka kubicisha inzara aho kugira ngo bicishwe inzara bazabizemera bicishwe bicwe n'amasasu barwana na buriya butegetsi urabona ariho ibintu bigana musanga fu nuko rwose nanjye kuko mbona urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana nagira ngo nkubaze mu ncamake ni izihe ngaruka umuntu yavuga izihe ngaruka z'iki cyorezo cya virusi ya corona mu Rwanda ingaruka mu ncamake noneho nyuma ndabona n'iminota iriho igenda ariko turacyafite igihe ntiwiheze nyuma nyine tugana ku musozi umwanya uri imbere nagira ngo nko mu ishyaka ishako Rwanda Freedom Movement ni izihe ngamba twakora n'iki turamutse tuyoboye igihugu kugira ngo duteganirize igihugu ibiza binyuranye cyane cyane ko ikigaragara ni uko ibintu biza usanga leta yitwara nk'aho yatunguwe ugasanga abaturage bari mu iteragati babuze abo bakira n'abo bagira babuze uwo batakambira cyane cyane ko muri iyi minsi ikindi kintu gikomeje gutangaza abantu baravuga ati perezida Kagame ahugiye muri iki bituma abaturage bahura n'ingorane ziremereye nk'izi ngizi ziriho zivugwa ntihagaragare habe na guhuza abaturage bari bavuga ati ahugiye mu iki ko ibintu bikomeye mu gihugu perezida ari hehe ari mu iki kuki abantu atagaragara ndetse ngo ahumurize abanyarwanda abereke ndetse n'icyero cy'uko bashobora guhangana n'iki gihe gikomeye abaturage bati n'inkunga zivugwa ko zitangwa hari ingero hano batanze nyine bavuga ukuntu bitwarirwa n'abazitanga ariko nanone abakomeje kwibaza bati perezida ari hehe kuki atagaragara muri ibi bibazo ndagira ngo rero udusesengurire mu ncamake ingaruka mu gihugu cy'u Rwanda ingaruka z'iyi virusi ya corona ku gihugu cy'u Rwanda hanyuma tuze no kugana kuri kiriya cy'uko n'ishyaka ishaka Rwanda kujya mu turamutse dufite leta
twakora iki kugira ngo duteganyize abaturage uranyumva neza ndakumva rwose ingaruka za mbere ni ya mbere niyo umaze kuvuga Perezida Kagame ari hehe kubona igihugu kiri mu murongo w'inzara kiri mu cyorezo bavuga igihugu cyose bakaba gishyize mu kato umuntu akaba yicaye aho ahantu tutazi mu gihe nk'iki niho umuntu agaragarira ko ari umukuru w'igihugu abantu bakamwibonamo abantu bakumva yuko hari imbaraga bafite yo guhangana n'ibibazo barimo none araho aricecekeye aha ntago byumvikana byumva yuko rero abantu ni abantu bamubura muri iki gihe bazibazaho kurusha icyabamariye ni umuntu w'ibihe byiza uhabereye kugira ngo yiryoshye ye abaturage abakanyage nta kindi byabikomeye akikunja agakonja akihina abantu ntibamenye ayo bari ubutegetsi bwabuze rero ni ikibazo gikomeye ku Abanyarwanda bagomba kureba kuko muri 1994 tujye tubyibuka ubutegetsi nabwo bwarabuze uribuka aho Kagame amaze kurasa indege yarimo Perezida Habyarimana wari Perezida w'igihugu n'abandi ubutegetsi bwarabuze ubutegetsi bubuze abantu b'inyangabirama abantu b'abagome bafata mbese rwose leta bayigira ingwate yabo leta irabura ahubwo igeraho ishyigikira ibyo barimo abantu baratangira bica abandi abatutsi baragenda baricwa nk'aho atari abanyarwanda icyo bintu ubyibuki byarabaye kubera yuko ubutegetsi bwabuze none ubutegetsi burimo kubura rero nabwo bizagenda bite nibigeraho abaturage bavuga bati ibintu tubishoboye tugiye kwicwa n'inzara tugiye hanze bazashaka kubicisha amasasu babarasa ariko ayo masasu bazahangana nayo abantu ku buryo ubona yuko niba Perezida Kagame agomeje kubura akanabura burundu hari ikibazo gikomeye cy'umutekano uhari ukomeye cyane icyo ni icya mbere icya kabiri cyerekana ko politiki yabo bashyize imbere yapfuye byarangiye kubera ibi bibaye uribuka 2020 yabo na birango ngo sura u Rwanda visit Rwanda visit Rwanda yari yo kuzana abo baryohe bo mu bihugu hirya hagwa ngo baze kureba u Rwanda baze ngo muri amazu yavugaga ngo hari umuntu yisenye ngo yamwica none iki gihe cya coronavirus kirerekana yuko politiki yahiswemo yo kuvuga ngo bashaka ba mukerarugendo baza mu manama yo muri ayo mazu ya Congress ngo baza kureba ibyiza by'u Rwanda nk'ingagi n'ibiki byose bashyiramo ubushobozi bwose mu mahoteli n'iki Visit Rwanda 2020 nuko ibaye ibyo rero birerekana yuko ni ugutsindwa guhagije kwa politiki yabaye ikindi wavuga rero wavuga uti bizagenda gute yego uko umuntu abivuga siko ubusesengura bishobora kugenda ukundi ariko ibintu nibikomeza uku hazaba kwivumbagatanya kw'abaturage hazaba gusubiranamo kw'abari ku ngoma igihugu gishobora kujya rwose mu kintu
cy'umunyonga umuntu atamenya iyo cyagarukira ku buryo rwose urabona bikomeye si ubwo ndabivuga ku Rwanda ariko n'ibihugu byinshi bya Afurika ibi bintu izi politiki barimo zo gushyira igihugu cyose mu kato batabafitiye akazi batabafitiye ubuzima bahanyabwo ngo niba urwaye wivuze niba umwana wawe ashobora kwiga yige ibi bintu birajya ahantu shobora kutugeza ahantu habi cyane umuntu atamenya aho bizagarukira birumvikana ko rero twebwe tugomba gusana no gukomeza guhumuriza abanyarwanda tukakomeza tukabavugira kugira ngo bumve yuko iyo perezida w'igihugu yabuze ko hari abandi bareho bo bareba inyungu rusange bashaka guharanira muri make rwose numva navuga ibyo yenda nkavuga nti mu minsi iri imbere tuzatanga gahunda yacu y'ishyaka tufite ingingo 150 tuvuga duti izi ngingo tuzishyize mu nzira ya politiki igihugu cyacu cyakongera kikaba igihugu abanyarwanda bakongera bakaba abanyarwanda umuntu ntazira ubwoko ntazira akarere ke abantu bagashobora kureba uburyo barwanaho ubuzima bwose hamwe igihugu kigahaguruka ariko mu kintu mbona cyangombwa uriya muturage yabivuze natwe niko tubona yuko umutekano ntabwo ari ingabo n'abapolisi gusa umutekano wa mbere yavugaga ati ni hano umutekano nuko ushobora kurya mu ngamba rero zacu zo kugira ubuhinzi inshingano inkingi y'umutekano mu rwego rw'igihugu mu kwigenga kwihaza mu biribwa ni inshingano n'inkingi muri politiki yacu yo kugira ngo ubuhinzi kugira ngo ibiribwa biboneke buzagirwa inkingi y'umutekano mu rwego rw'igihugu niyo mpamvu tuzavuga gukora ibintu byinshi byerekeye kuramira ubutaka byerekeye rwose kureba uburyo n'amasambu yongera akaba amasambu abantu bashobora kuvanamo umusaruro ushobora gutunga buri wose iyo ni inshingano y'umutekano tuzongera kuyingabo na gipolisi izo ngabo za gipolisi nazo kugira ngo ubu umutekano nyaru nuko abanyarwanda bose bawibonamo twumva rero ingabo tuzashyiraho ari ingabo abanyarwanda bose bazaba barimo ku buryo ntawe ushobora kwitwaza akarere cyangwa yitwaza ubwoko ngo abe yahemukira abantu abice ngo kubera ko ari abatutsi cyangwa abice yuko ngo kubera ko ari abakiga cyangwa abanyenduga cyangwa ko ari abahutu cyangwa n'ikindi cyose na gipolisi ni kimwe nabwo icyo gipolisi kigomba abaturage bagomba kukibonamo ndetse binabaye na ngombwa tugashyiraho na serivisi mu rwego rw'igihugu ku buryo buri munyarwanda wese ashobora kumenya kurengera igihugu no kwirengera mbese no mu gipolisi kariya kazi buri wese akaba yashobora kugakora buri gihe ntigakorwe n'abantu bamwe kuko bagira bakabigira ubutegetsi icyo ni ikintu gikomeye cyane cyerekeye umutekano werekeye ubusugire bw'igihugu n'umuntu nanone ubuzima minisiteri y'ubuvuzi birumvikana yuko ubuvuzi nabwo tuzabigira inkingi ubushakashatsi buhanitse bureba ibyo byorezo bureba gukingira abantu bureba ko abantu barya neza n'ibindi uburezi nabwo ni kimwe kugira ngo nyine bamugane uko abantu bajijutse uko abantu bagira imyuga niko bishakira akazi niko bakarema niko bashakira abandi nayo ni inshingano ikomeye kimwe nanone no kuzagarura iriya mitungo ikaze ikomeye nk'ireba ibibazo by'amazi itumanaho amashanyarazi n'ibindi ni imitungo ikomeye y'igihugu cyangwa na biriya bintu ubona FPR yatwaye muri y'amasosiyete yabo ngo niba ari Christa Venture n'ibiki biriya bintu tuzabisubiza abanyarwanda biba umutungo rusange
bigenerwe abanyarwanda bose atari ibintu Kagame ajyamo n'abambari be ngo biryoshye bakora uko bashaka igihugu bakomeze bagitobanye ni bimwe mu ni zimwe mu ngingo muri makeya ariko dufite ingingo 150 twateguye mu minsi iri imbere nitubona abantu batangiye kubona ubuhumekero bw'iki cyorezo dushaka kuzagarukaho nabampagara yaho ngaho urakoze muvandimwe mu sangamfura urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana na nokuvuga mbese muri make ni nk'izihe ngaruka yenda tube nk'ingaruka eshatu zikomeye abantu bafite z'iki cyorezo cya virusi ya corona mu Rwanda hari icyo kintu cy'uko abaturage bazicwa n'inzara bakareka kumvira amategeko nyine bagasohoka kugira ngo bashobore gushaka ikibabisha kubera ko abaturage benshi barya ari uko bakoze kandi ibyo bakora babikorera hanze y'ingo zabo ni ukuvuga rero kubafungira mu nzu ni uburyo bwo kubica muri make abaturage rero iyo ni ingaruka ya mbere kuko abaturage gushira ubwoba kwabo gushobora guhindura ibintu byinshi mu gihugu izindi ngaruka ye nta zingahe nk'ebyiri eshatu watubwira ni izihe wari wazivuze ariko guca make nyine kugira ngo waba afatiye ikiganiro aha ngaha zirikane ko izo ngaruka zishoboka uranyumva Dr. Nkiko ndakumva nari izindi ngaruka navuze nyine ubwo ni mu rwego rw'ubukungu bigaragara biriya bintu byabo bya Visit Rwanda n'iki bigaragara yuko bizahomba kubera yuko abantu kugira ngo bazangire bagaruke mu iyo politiki y'abantu birirwa bagenda hirya hino ngo bagiye gusura ibi bagiye babaye ba mukerarugendo iriya politiki biragaragara yuko nayo politiki muri rusange ya FPR ya na Kagame rwose iyo impuzo birashaka rero wa mugani ko politiki nshya wa mugani bigaragara yuko hafatwa ingamba zituma abaturage bashobora kugira uburezi bwiza ubukungu bwiza ubuhinzi bwiza n'ibindi niyo politiki nyayo niyo politiki nyayo bigaragara yuko nyine na biriya bintu bihaye byo gufata umutungo w'igihugu bakaba barawushyize barawuhaye abantu nk'amashanyarazi cyangwa se gutumanaho n'iki ibyo ni ibintu bizagira ingaruka none babwiye uti ibi bintu birakomeye ntabwo dushobora kujya mu maboko y'abantu ku giti cyabo kandi ari noza igihugu ikintu cyangombwa rwose ni uko ingaruka ikomeye ni uko abantu umuntu yagira ubwoba yuko abantu bakwireburuta bakagenda kubera ubutegetsi bubashonjesha n'ibindi byose badafite inzira nziza aho bagana ngo kugira ngo bavuge bati inzira dushaka kugeraho n'iyi mwatubujije ngiyi bishobora kuba rwose kuba akavuyo mu gihugu tukaba twifuza yuko twakomeza nyine kubera urumuri abanyarwanda bakumva yuko dushobora kubahumuriza kandi bakumva yuko muri iyo ntambara bazaba barimo tuzaba dufatanyije nabo kugira ngo igihugu cyongere kiramire ndumva muri make ari ibyo navuga nawe hari ikindi wakongeraho wacyongeraho muvandimwe musanga akoze urakoze cyane ndumva abakurikiye cyangwa ariho bakurikira kino kiganiro bashize inyota kuri ibi ngibi birumvikana rero ko u Rwanda nkurikije uko turiho tubisesengura hano nyuma y'iki cyorezo cya virusi ya corona
ntabwo u Rwanda ruzongera kumera uko rwari rumeze imbere nk'uko twanabivuze isi yose imiterere y'ubukungu ku isi imiterere ya politiki ku isi n'ibindi byinshi cyane ntabwo bizongera kumera uko byari bimeze imbere y'iki cyorezo cya virusi ya corona icyerekanye ko mu by'ukuri n'ibihangange hari aho bifite intege nkeya cyane bityo ukibaza niba n'ibihangange hari aho bya kubisa amavi hasi bya kubisa ibipfukamiro ukibaza noneho igihugu kiri mu bihugu bikenye ku isi mu Rwanda ingaruka kuri icyo gihugu birumvikana rero ko ibi byose turi dusesengura bigaragaza ku Rwanda rutazongera kumera uko rwari rumeze ku buryo n'ubutegetsi bushobora guhindura isura ntibwongere gukora uko bwakoraga ntibwongere gukorera abanyarwanda nk'uko bwabakoreraga ndibutsa ko nk'uko wigeze kubivuga nyine nk'aho Kagame avuga ati wakora kuri inyubako namwe hari n'ibindi ati turaza kujya tubarasa ku manywa y'ihangu hari igihe rero tubivuga ugasanga abantu bivuga batari ko ati perezida wa repubulika ibintu nk'ibyo yabivuga kandi mu by'ukuri yarabikoze tuvuga ko igihe yigeze kubivugira yabivugiye Rubavu yari yasuye yari yahasuye avuga ati turaza kujya tubarasa ku manywa y'ihangu ni ukuvuga rero ko muri make umuturage wumvise ayo magambo avugwa na perezida wa repubulika yumva ko ndareba uwo muturage noneho muri iki gihe cy'inzara arimo iyi nzara iteje ndetse yari asanzwe mu nzara ariko inzara yikubye inshuro nyinshi kubera n'iki cyorezo cya koronavirusi bavuga bati ntimuve mu ngo zanyu mugumaho mu birumvikana ko iyi nzara yongereza umuturage noneho umuturage ufite iyi nzara akabona ibibazo uko biteye akibuka n'aya magambo perezida yavuze aravuga ati ariko uyu muperezida koko hari icyo tumubwiye nk'abaturage b'igihugu kandi icyo ni ikintu gikomeye cyane nagira ngo wenda mbere yo kudusoza iki kiganiro nongere nari mbonye aho akantu gato ni umuntu utumye n'igice aho Kagame avuga ati turaza kujya tubarasa ku manywa y'ihangu ibi ngibi mujya mwumva abantu bavuga mujya numva erega isi tubamo natwe turayizi no mu bamaradiyo bavuga ngo abantu bafashwe ngo bafunze ngo babuze ngo nubwo tutemera ko bahungabanya umutekano w'abantu ngo ariko iki ahubwo turaza kongeraho kubafata gusa usibye kubafata turaza kujya tubarasa ku manywa y'ihangu rwose nguwo rero perezida Kagame ahabwira abaturage turaza kujya tubarasa ku manywa y'ihangu noneho rero abaturage bumvise ayo magambo mu kanwa ka perezida wa repubulika bakaba bari muri inda itejwe ahanini n'iki cyorezo cya virusi ya korona uwo muturage mu mutwe we arumva hari icyo avuze imbere ya perezida abaturage bugarijwe n'ibi bibazo byose nk'uko bavuze muri ya majwi yabo twize kumvaga aba baturage bagategereza ko perezida wa repubulika yatabara akagira icyo akora akagira akagaragara mbese kuri urwo rugamba nawe ari uri bakamuvuga abaturage bumva bavuga iki imbere y'uwo icyo kintu rero uko kigenda kiza mu mitwe y'abanyarwanda uko kigenda kiyongera ingaruka zacyo ni uko zitegura ntabwo mpamya ko ingaruka zacyo bizatinda bizagira ubwo abaturage bavuga ati n'ubundi imbere ye n'ubundi imbere ye turi ubusa ibyiza niba afite intwaro zihambaye natwite tumare cyangwa ave mu nzu dr Nkiko Nsengimana nyine turi kumwe muri iki kiganiro twise ingaruka za virusi ya corona mu Rwanda tunazisengura n'ukuntu izo ngaruka hari zirimo n'uko igihugu gishobora guhindura isura n'ikimere kuko cyari kimeze imbere y'iki cyorezo twarebye ku isi yose ikibazo uko giteye tureba n'ingaruka zishoboka tuvuga no mu Rwanda nagira ngo mbere yuko dusoza iki kiganiro rero ufate ijambo rya nyuma ugire icyo ubwira
abagukurikiye muri iki kiganiro abagukurikiye hanyuma kandi unasezerere ku bakunzi ba radio ishakwe ijwi ry'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement hanyuma tugane ku musozi w'ikiganiro urakoze ndavuga makeya cyane ikintu nshaka kuvuga cya mbere ni uko abanyarwanda muri inzara bashowemo babyitira kandi bari batuye banarimo none ugiye kwiyongera rwose turi kumwe nabo tuzakomeza kubavuganira kugira ngo ikibazo cy'abanyarwanda barimo kwicwa n'inzara noneho bashyize no mu kato igihugu cyose gifunzwe noneho biragaragaye ko igihugu gifunzwe cyose ibyo twavugaga dukeka yuko ari amagambo gusa abantu bavuga ngo ni amagambo gusa noneho biragaragaye ko ari ukuri igihugu cyose kirafunzwe bamenye rwose yuko turi inyuma yabo turabashyigikiye ikibazo tuzakomeza kukivuga ikindi bashira icyo ubwoba kuko ni hahandi wa mugani ubutegetsi bumeze kuriya ubutegetsi bushaka kukwica ngo wicwe n'inzara ntacyo waba ukikumariye aho kugira ngo wicwe n'inzara wahunyutse kuko wakwicwa ugenda urimo gushakisha ukubaho ikindi navuga ni uko mu rwego rwa politiki amashyaka ya politiki si ukuvanaho kuvuga ngo arahanira kugira ngo avaneho Kagame ntibihagije ubu rwose ni igihe kirageze yuko abantu bafite porogaramu ya politiki zinoze zigaragara berekana icyerekezo gihagije cyabo kugira ngo abantu bamenye guhitamo bamenye niba koko n'abafatanya bamenye niba huje icyerekezo cyangwa batagihuje bigaragare yuko inzira yo kwibohora yagaragaye kandi bigeze inzira yuko ibintu uko bigenda bikomera kandi uko natwe tugenda tugaragaza ibitekerezo byacu bya politiki inzira yo kwibohoza no kwibohora turimo kuyubaka nagira ngo rero rwose nsezere ku batwumva mbabwira ngo mukomere rwose mukomere kandi uburenganzira bwanyu nimwebwe ni twebwe tugomba kurwanira ntabwo bizizana dukomeze rero dukomeze dukenyere dukomeze kugira ngo duhashye inzara duhashye politiki mbi ya Kagame n'amashuri urakoze rwose mugire icyumweru cyiza urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana nagira ngo nshimire nanjye abaduteze amatwi kino kiganiro ndibutsa ko yari radio ishakwe iki kiganiro cyacu bifite ingaruka za virusi ya corona mu Rwanda twanasesenguye n'ukuntu zishobora guhindura igihugu mu buryo budasubirwaho muri iki kiganiro twerekanye uko icyo cyorezo cyifashe ku isi tureba uko bimeze mu Rwanda tureba n'ingamba ziriho zifatwa mu Rwanda tunerekana n'ukuntu izo ngamba mu by'ukuri ntaho zihuriye n'ukuri kw'igihugu n'ukuri kw'abanyarwanda. Thank you.